Allo, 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 arankubye kweri. Akisi abakobwa, buri mukobwa wese nterese ahita amumukira, akaba aragiye akanca amazi. Ubundi wafata icyemezo nkibera umupadiri, bikarangira. Ariko nanjye rwose ndisekeje. N'ukuntu nkunda abakobwa gutya. Nuko rero naje guhura na mama wawe mu kabari mfite amafaranga. Igihe cyarageze rero mutera inda yawe. Nyuma yo kumutera inda twaje kubana, nkajya muzaniraho abagore, nkajya nza nasinze, naramukubitaga. Umva, nyoko nyine muri icyo gihe yaranyihanganiye. Babaga he? Uwiteka Mana ishobora byose, urabizi ko umushuti wanjye yambwiye ikibazo afite cyo kugarura umwana we mu rugo. Mugirire impuhwe, mutabare Mwami Imana. Waderere ko wowe kulonze nawe mushimane kandi ngasi kiguma coshi we muhe. Nyine ndumva izo story zawe ni nziza pe, ariko reka tubanze tujye mu nzu nanarye ngure nako kunywa, ndetse turaguma hanze. Allo, uraho neza chérie wanjye Grace? Ah, sha waragiye ntiwambwira, basi wagezeyo amahoro, bimeze neza? Imana ihabwe icyubahiro. None se Gra, amakuru mfite niyo kuko ni kuriya kuntu uteye? Yesu Kristo, arankubye kweri. Ubundi urankumva sinjye ukwihamagariye. Ndaje nongere ngo uhamagare iyo winsobanurire neza ukuntu bimeze. Kumva ni kuriya mwijabo. Allo, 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 arankubye kweri. Akisi abakobwa, buri mukobwa wese nterese ahita amumukira, akaba aragiye akanca amazi. Ubundi wafata icyemezo nkibera umupadiri, bikarangira. Ariko nanjye rwose ndisekeje. N'ukuntu nkunda abakobwa gutya. Ngiye mu kimasera, ngiye mu gipadiri, najya nkunda abamasera cyane ugasanga ndabasereza. Oya, reka mpfe kugerageza. Areba rero mwana wanjye, hari ibintu byose ukumbuye, ariko muri ibyo byose hari inkuru nshaka kukubwira y'ibyambabaje njyewe. Wowe icyo gihe cyawe nyine cyo mu iterambere muba muri mu byishimo, ariko njyewe ndakukubwira inkuru y'ibintu nibuka byambabaje mbere nkiri mu byaha. Ubundi nari umusinzi w'inzoga, nagiraga indaya nyine, uretse bya bindi ujya umbwira. Ubundi naje guhura na mama wawe mu kabari. Njyewe nagiraga amafaranga atari nk'ibyo byawe, njyewe naranayatangaga, nagiraga n'akazi gakomeye cyane, nabonaga amafaranga uretse ibintu byanyu byo kugenda babaha 5, babaha oya. Nuko rero naje guhura na mama wawe mu kabari mfite amafaranga. Igihe cyarageze rero mutera inda yawe. Nyuma yo kumutera inda twaje kubana, nkajya muzaniraho abagore, nkajya nza nasinze, naramukubitaga. Umva, nyoko nyine muri icyo gihe yaranyihanganiye, ariko burya yaje gukunda uruhinja mu mutwe, mbura uko mbigenza. Ni uko utabizi nyine, wari uruhinja, wari umwana mutoya, ariko muri ubwo buzima yaragiye, urumva habonekaga abaza kurera indaya nazanaga. Nuko ubwo buzima bubamo gutyo nyine kugeza cya gihe ugenda. Ariko burya naje kubona bitambereye, bitanankwiriye. Naje kumva ijambo ry'Imana, njyaga nkunda kubyumva. Hari umugabo nzakwereka w'inshuti yanjye w'umushi, yakoze igikorwa kinini cyane muri ubwo anyereka inzira. Nibwo natangiye kujya ngura agasume keza, intebe nziza, ntangiye kureka ibyo ngibyo, nibwo natangiye. guhinduka kuba umuntu nk'uko ubona. Nyine ndumva izo story zawe ni nziza pe, ariko reka tubanze tujye mu nzu ntanarye ngure n'ako kunywa, ndetse turaguma hanze. Ibiryo byo hano byarabonetse rwose, ntugire ikibazo n'ibyo kunywa, ntugire ikibazo, icyo ushaka cyose. Ndashaka kukwibagiza ubuzima bw'i Kigali, nubwo wabonaga ari bwiza, ariko noneho na hano mu rugo bwabaye bwiza kurushaho, nawe uzagenda ubibona buhoro buhoro. Uwiteka Mana ishobora byose, urabizi ko mushuti wanjye yabwiye ikibazo afite cyo kugarura umwana we mu rugo. Mubwirire impuhwe, mutabare mwami Imana. Waderere ko wowe kuronza nawe mushimane kandi ngasi ikiguma coshe we muhe. Mwami Imana, wihangane ucangane wenene, uwo mwana agaruka mbuga kandi iwacu haje abaho winja baberane neshe gasi ikiguma coshe iwacu wo mu muheco ngo kwanagubonaco. Mwami Imana, babarira uwo mwana agera ahawe ngasi ikiguma hiboshi, mwami Imana, kandi ubuzima bwanjye bwacu buhe. N'iyi gahunda uyu mugabo afite yo kuzana umudamu, uzamuha umudamu udahenze. Urabizi ko hari igihe umuntu ajya gusaba umugore bakagira ngo ni imodoka bari kugurana. Nyagasani mwami Imana, agenda ntibazamuhere kandi bazamukire amafaranga make kandi afite. Mwami Imana, bacu umubabarire baramukendaga moyira zunje ko nta kintu kikirimo ko mwami Imana akomeze ururabare. Amen. Aho ni neza tu. None se nakoherereje waje cyangwa ntiwaje? Naje, ndi mu modoka. Imodoka noneho? Hano. Uri mu rugo? Gusa muturage imodoka nta rugi igira.